kugira ngo umuntu amenye ko ibiro bye bihagije ari bikeya cyangwa ari byinshi ni ibintu umuntu ashobora gukora wenyine akabyimenyera bitamusabye kujya kwa muganga cyangwa se kubaza abandi bahanga mu by'ubuzima cyambere ugomba kumenya rero ni ukumenya ibiro byawe ukabuzi uburebure bwawe kugira ngo umuntu amenye ko ibiro bye bihagije ari bikeya cyangwa ari byinshi bisaba imibare ni ibintu umuntu ashobora gukora wenyine akabyimenyera bitamusabye kujya kwa muganga cyangwa se kubaza abandi bahanga mu by'ubuzima cyambere ugomba kumenya rero ni ukumenya ibiro byawe ukabuzi uburebure bwawe nyuma yo kubimenya ufata ibiro byawe ukagabanya uburebure bwawe ubushyize okare iyo kare rero tuvuga ni ugufata ubwo burebure bwawe wabonye ukabukuba bwo ubwabwo urugero niba umuntu afite metero imwe na santimetero 65 urafata rimwe n'ibice 65 ukube rimwe n'ibice 65 iyo niyo okare nurangiza ufate ibiro byawe ugabanye bwa burebure bwawe buri okare hanyuma igisubizo uza kubona nikiba kiri hagati ya 18.5 kugeza kuri 24.5 icyo gihe umuntu abari nabyita ngo abari na homan ari bari mu rugero rukwiye rugero rwiza ibiro bye bigendanye n'uburebure bwe nta kibazo mu gihe rero usanze iyo mibare iri munsi ya 18.5 iki gihe none umuntu twavuga yuko afite imirire mibi afite ibiro bikeya ugereranyije n'uburebure bwe naho umuntu wisanga ari hagati ya 25 kugeza kuri 29 uyu muntu aba atangiye kugira ibiro byinshi ahangaha atangira kugirwa inama z'uko yatangira kwitwararika ku biribwa bimwe na bimwe bishobora gutuma umuntu yongera ibiro ni ukuvuga ngo umuntu wisanga muri iyi mibare atangire gufata ingamba z'ibyo kurya ibyo kunywa byamufasha kwirinda kongera ibiro kuko arimo arasatira umubyibuho ukabije naho umuntu uri bukora iyi mibare akaza gusanga ari hejuru ya 30 uyu we araba yaramaze kugera umubyibuho ukabije aha rero icyo umuntu yakora ni ukugana abaganga ugakurikiza inama zabo cyangwa se nyine ugatangira no gufata regime byagufasha kugabanya ibiro kuko umuntu aba yageze mu mubyibuho ukabije kandi bishobora gukurura ibibazo bigiye bitandukanye indwara nyinshi ibyo ntibyaba byiza ku buzima bwe ibiro bidahagije ni igihe ya mibare umuntu ayikoze agasanga ari munsi ya 18.5 icyo gihe uba ufite ibiro bikeya ugereranyije n'uburebure bwawe niba usanze ufite 18.5 kumanura icyo gihe nidukoresha imvugo ivuga ngo ni imirire mibi birasa nkaho bikanze abantu ariko niko twabyita kuko umuntu aba afite ibiro bikeya ugereranyije n'uburebure bwe icyo umuntu aba agomba gukora rero ni ugutangira gufata ibyo kurya bihagije cyambere ni ukurya indyo yuzuye ikindi ni ukugerageza nyine gufata ibyo kurya bihagije muri makeya mu gitondo ku buryo ugerageza muri wowe ntiwiyumvemo inzara ntutume usonza ukagerageza ibishoboka byose kugira ngo urebe ko ibiro byawe byazamuka nawe ukisanga hejuru ya 18.5 kugira ngo ube wizeye yuko ubuzima bwawe bumeze neza niba rero usanze imibare yawe iri hejuru ya 25 nakubwiye yuko watangira gufata ingamba mu bijyanye no kwirinda ibyo kurya bishobora kukongerera ibiro ahangaha icyo wakora icya mbere ni ukureka ibiribwa bikize ku mavuta ndetse no kuva ku isukari kuko cyane mu bintu bituma umuntu agira umubyibuho uwo ari wo wose yaba ukabije cyangwa se kubyibuha muri rusange bikomoka cyane ku isukari ndetse n'ibinyamavuta kuko ari byo biba bitanga ibyo bita karori mu mubiri w'umuntu nibyo rero bivamo ko umuntu ashobora kubyibuha mu gihe wisanze aha rero ni ukwitwararika ku isukari ni ukwitwararika ku binyamavuta ubundi ku bamaze kugera ku mubyibuho ukabije mu byo bashobora gukora bashobora kwifashisha amazi yagufasha kugira ngo umubiri wawe ubashe gutakaza ibiro ndetse no mu gihe ugiye gufata amafunguro yawe agiye atandukanye ugomba kugira ibyo witwararika ari byo yamasukari cyangwa n'ibinyamavuta ikindi kandi mu gihe ugiye ku meza uri muri bano bantu bafite umubyibuho ukabije hari ibintu ugomba kugendera kure
mbere yuko rero ufata ibyo kurya byawe ugomba kubanza kunywa amazi icyambere aragufasha mu byanye no kugira ngo igogorwa ry'ibyo ugiye kurya rize kugenda neza ariko ikindi araza no kugufasha kugira ngo nuza kugera ku byo kurya byawe huze kurya ingano nini kandi wifuza kugabanya ibiro kindi nyuma y'aya mazi ku minota 30 urajya ku meza noneho gufata amafunguro yateguwe ni byiza yuko niba uri mu bashaka kugabanya ibiro utangirira ku mboga ukarya imboga nyinshi wenda ne ibintu byose bibaye byinshi ntago biba byiza ntukabye ariko byibura ugahera ku mboga z'ubwoko butandukanye ku buryo uza kugera ku yandi mafunguro utangiye guhaga bikaza kugufasha ukaza kurya ibyo kurya bindi bikaba bikeya muri wowe byagufasha kugira ngo ugende ugabanya ibiro imbuto imboga byose ni ingenzi cyane ubundi ibyo kurya bifasha mu bijyanye no gutakaza ibiro cyane ni bikize kuri fibre ibyo rero ni imbuto n'imboga ibyo bikize cyane kuri fibre rero ku muntu wifuza kugabanya ibiro yakoresha izi mboga nkuko nari mbivuze yagiye ku meza yakabanza kurya izo mboga nyinshi imbuto se byose byamufasha hanyuma waza kugera hahandi uri bwaruri ibirayi umuceri n'ibiki ukaza gufata bikeya cyane kuko uba wamaze gusa naho uhaze bitewe n'ibyo bindi wabanje mu gifu